A1, Chris Eazy. Yeah, man. It's a fresh phone. A1. Yeah, man. Nana ngo rashaka kuyihamashari. Oh yeah, inana ubu ngo biri gukura neza. Igomba kuri ya Cerelac, nabya amashu, ni Cerelac. Bana ariko ishimo neza mbona kuri Spotify, ni Spotify Africa. Ba na bari ba audio map. Audio map. Mbona kapisiri ku trending bya atari bimeze bite streaming yayo? Sha brother, ni na ku nimeza ngo ni Imana iri kubikora tu. Imana iri gukora imirimo yayo kabisa. Ntabwo numiwe. Banize ke ni time yabikora ngo yiri kubikora. Ntabwo nari mbyiteze ariko iri kubikora tu ndashima cyane. Yes, navuga ngo ukwezi kwa gatandatu, ukwezi kwa karindwi mu ntangiro wabidusobanura ute mu guhura n'abafana. Guhura n'abafana ni ibintu ngira ngo ndunganirizo gato cyane, kuko umwe mu bahanzi nabonye bakoze cyane mu bitaramo bitandukanye, wabisobanura gute? Navuga ngo mana ibintu biri kumbaho ni umugisha w'Imana, ariko nabivuga mana ntabwo ari ibintu nari nzi ngo twatangiye Imana uzi ko buriya fast ubwayo navuga ko ariyo breakthrough yanjye. Ubungubu nibwo igiye kuzuza umwaka isohotse. So urumva akazi dukoze mu mwaka utaranuzura neza, navuga ngo Imana iri kubidufashamo cyane, njyewe na management yanjye na team yanjye. Navuga ngo ibintu biri kuba ni ibintu twashakaga ko bizaba, ariko ntabwo twari tuzi igihe bizabera. So ndi kuba in touch cyane n'abafana banjye n'abakunzi banjye. Njye sinkunda no kubita abafana, mbita abakunzi banjye nyine. Ndi kuba in touch nabo cyane kurushaho, and which is good, kandi nkeka ko umunsi ku munsi birakura cyane tu. Kireza ko umunsi ku wundi biri buze gukura cyane. Navuga ngo uravuze uti ni ibintu mwakoze mu gihe gito kitageze ku mwaka, kandi umukamwa mwabonye expectations zarabaye izindi zikomeye cyane. Ejo nakubonye muri Shogam hariya muri Chop Life Kigali, akuririmba muri biriya bitaramo binini birimo abahanzi bakomeye muri Afurika, kongera kuririmba muri kino gitaramo kirimo La Fouine nk'umwe mu bahanzi bakomeye cyane ku isi. Ni ibintu bigaragaza iki ku muziki wawe? Ibintu bigaragaza ko ibyo turi gukora abantu bari kubishima, n'Imana ikabishyamo umugisha mwinshi. Uko ibi byose ntabwo nzi ko nzajya kuri stage imwe na La Fouine, ntabwo nzi ko nzajya kuri stage imwe na Calligraphy Jones ndetse n'abandi ba techno. Navuga ngo rero ni icyerekana ko imirimo turi gukora hari aho iri kugera nyine. Gusa bigomba no kudutera, njye mba numva ko bigomba kudutera ubwoba bwiza nyine, bigomba gutuma ukora byiza kurushaho kugira ngo utagire igisubira inyuma, ahubwo bikomeze bijya ju. According to you, navuga ngo imyaka 28 irashize u Rwanda rwibohoye. Navuga ngo urebye iterambere ruriho ukarihuza n'iri muri industry, navuga ngo ya entertainment industry ukoramo na umunsi ku wundi, ubona biri balanced cyangwa mwarasigaye cyangwa mwarabaze? Brother, ikintu nabanza no kuvuga aho hantu, ndashimira cyane Perezida wacu, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, Paul Kagame. Mana ibintu biri kuba mu Rwanda, njye nsigaye birangumva nyine ni inzozi tu. Mani ibintu bitaramo byose birimo abantu wari uzi ko bizaba pe. Ntago ndi uwa kera ngo ibintu wenda byabaye ku gihugu cyacu byose sinari imari kuko navutse nyuma ya za bibiri, ariko numvishe amateka ndeba like icyo gihe uko byari bimeze, and now uko bimeze ubu ngubu ni ibintu byo gushima. Turashima Imana cyane, turashima abakuru like umukuru w'igihugu cyacu, and lastly bikatwereka ko abanyarwanda turi gukora akazi gakomeye cyane. Mani especially muri entertainment, kamvuga kuri music yacu iri gukura cyane, umuntu utanabibona. Mani nyeka ko this last 2 years zishize Uganda ari ukuntu nabonaga ngo turi imbere mu muziki, ariko for now urabireba ukavuga uhita ubyibwira nawe tu. So day to day things are getting better. Navuga ngo nibyo kwishimirwa cyane, tunakora cyane kurushaho. Is there any approachment ziri guturuka hanze ziza ku approaching gukorana indirimbo namwe? Like hari zihari, ako ntago ngewe iziri kuba arizo nkene. Navuga ngo dukeneye none ahangaha, gusa nko ku Rwanda rwanjye nyeka ko Chris Eazy kinaga ari cyo gihe cyo kwita nkora collab wenda ngo yari yose. Ndacyakeneye guha abantu banjye utuntu nkatungahe kabisa, turi heavy cyane, kuko mbanumva ko hari akazi narakora nyine. Mana hari abantu bakora muri music cyane, na kino kibazo ntabwo nagenda ntakikubajije, bakibagirwa yuko uri ni mu video direct ukomeye cyane turuka muri Eazy Film. Navuga ngo ibintu watangiye muri corona, mana ndabyibuka for the first time dukorana interview mbwira uti ndabitangiye. Uyu munsi wa none kubihuza n'uyu muziki ntagiye uzabona, ukabona hari ahantu uri kwima umwanya cyane, yaba gukora video z'abandi basani bagenzi bawe ndetse no kwikorera no gukora music? Brother, ibintu bisaba sacrifices nyinshi cyane, bisaba kwitanga gukomeye cyane. Gusa njyewe n'umutima ushaka nk'uko nabitangiye, umuntu watumva ko byashoboka ari bibiri, and at this level navuga ngo bisaba biri balanced, nibona ko bihagaze neza byose nta kizamuza kubikora tu. Ahubwo mbabwiye ko hari indirimbo ya Niyo Boss igiye gusohoka nshyashya yitwa Brianna, nayo ni wa wundi wayikoze. Chris Eazy, wakoze cyane. Asante sana, brother.